guys left, had some time to self-reflect. So now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time. But baby, it doesn't make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's your None yacu buri wese uri aha akabyishimira. Shimwa ku bwa buri kimwe kigiye kubera ahantu, kandi Imana yacu hagarare nk'Imana, byose bize kugenda nk'uko bishaka. Nyagora ku ngoma, ku iherezo bya byose turaza gushima ko wagize neza. Mu izina rya Yesu musabye nizeye, amen. Umuryango rero twishimire ko duteranye, twishimire ko twongeye guhura, ni wumva ibyishimo bize, ntureke guseka, ntabwo turi kukiye, turimo kwishima, twateranye nk'umuryango kugira ngo tuganire, turebe ikintu twakora mu gihe nk'iki ngiki. Rero twishime rwose, turebe bari kukiye, twifate, twihambire. Ndi kubona abantu biziritse, ariko tubohoke, twumve ko uyu munsi twagize umunsi mukuru, twari duteranye n'umuryango. Hamwe n'ibyo rero tubonye abashyitsi, mu bashyitsi tubonye nabonyemo umunywanyi wanjye Ngarambe muri aho muramahoro, turakwishimiye hamwe nabo muri kumwe, tubahaye ikaze. Ni iki kimenyetso cy'uko tubahaye ikaze mu muryango wacu wa Kayihura. Musanze duteranye, twari turimo kuganira, nari ndi kubabwira nti nubwo twahuye n'ikibazo, sinzi niba cyarabaye iwacu gusa, inaha twatewe n'icyorezo twita COVID-19, kiraduhangayikisha, kiraduhungabanya, ariko turaho turakomeye. Muhumure, turi bazima. Ubuje iwacu anyura ku rukarabiro, tukamukarabya, yagera hano agapfuka ku munwa, nuko byagenze. Urihanganira uko dusanze. Nagira ngo rero nsabe abari ikambere bamfashe kugira ngo twakire uyu musaza utugendereye n'abo bari kumwe, bagubwe neza hano iwacu. Basanze dutaramye kandi twiteretse ku meza, barimo bararebaho ibintu, ariko be kugumya kwicara gutyo gusa. Sabe abakobwa bahereza bacu bagire bwangu. Rero hano harimo icyo kunywa usanganye, dusangiye, hanyuma uratubwira icyo ubasha, hanyuma abana bakugurire. Reka turebere umukenke. Kugira ngo bagende neza. kandi usanzwe uri umukristo ntacyo ushobora kubunganya ukwiragiza neza. ibyo ni byo dukora cyane.
ubundi wacu niwo muco amaboko atagaho amashyi ngo ntagabane ki amashyo. Rero iwacu turizihiwe kandi tukanabigaragaza dukoma amashyi, ababyeyi bakavuza impundu, nguko uko twimereye iwacu n'uko duteye. Hanyuma rero iby'imiryango nishimiye uburyo abasaza uburyo batangiye basasana mu misango batsirika n'icyaka, kandi koko ni ngombwa kutsirika. Ubona ubwo ngo gishira ikindi gishibuka, ariko n'ubundi iwacu ni mu kidakama nta kibuze. Muze rwose murisanga, hanyuma nimuza kumva hari bakirigita umutima bose muze gufata umwanya rwose n'ubanyu mutubwire ikibageza. Umubyeyi ndibwira yuko yabahaye ikaze kugira ngo umumenye, hanyuma yashingwa n'igihe, ariko twari dufite gahunda ya saa 4 y'abashyitsi twagomba kwakira. Muri abo bashyitsi bagomba kuza saa 4, wowe uhageze saa 5. Turagira ngo tutaza kuvangira abashyitsi bacu, twari dufite saa 4. Urabanza utubwire niba uri muri abo ngabo, dusobanurire niba wanagize impamvu mu nzira, kugira ngo umuryango umenye. Umuryango ubu turahangaha, umuhanda uhagarariye umuryango, ndi gukorana n'uyu muhungu, twari dufite abashyitsi kuva saa 4 twicaye ahangaha turi n'abashyitsi tuganira nabo. Niba uri muri abo ngabo bagomba kuza saa 4 rero, turagira ngo tubyo tubimenye, niba dukomezanye. Imiryango isanzwe igenderanye, ariko byabaye byiza yuko ari n'imiryango yunguka. Muri icyo gihe rero urukundo rwabo rwarakuze rurasagamba, ruza kubyara n'inyungu, rubyara abana. Ntabwo bari gukundana ngo abana babo bayoberane. Uyu munsi rero icyatuzanye ni urukundo rw'abana. Umwana wa Kabano n'umwana w'umugabo bakayigura barakundanye, ndetse bagomba ko babitumenyesha. Kandi kubitumenyesha ntabwo nari kumva neza yicaye ngo ntekane iby'umwana abwiye gusa ntaje kwibariza. Uyu munsi rero umwana wanjye Ntirushwa Anaclet yambwiye yuko yakundanye n'umukobwa Florence wo mu muryango wa Kayigi. Arambwira ati ariko nubwo twakundanye ntabwo ari urukundo rwa rundi ruzagarukiraho, ahubwo nifuza kubana nawe. None nagira ngo data wabyaye ufatanyije n'umuryango mugari wo kwa Kabano ujye kunsabira kwa Kayihura niba bemera ko nabana na Florence. Icyanzindeye uyu munsi nk'uko yabivuze nge iwacu ntabwo ducege ruhinde, nazinduwe no kubasaba umugeni. Munyemerere rero ko mumumpaye, ibindi nabivuga nyuma kuko nshobora kuvuga menshi nkanyuranya n'uko mwanyemerera cyangwa se ariko nyine nabyinabira ku maso yayo. Icyari cyazanye rero kugira ngo mbasabe umugeni mu miryango wanyu. Murakoze. Ubutumwa burakomeye bwo kwitonderwa, gusaba umuntu umuryango wacu bakayigura ni ikintu gikomeye. Ni byo koko mu muryango wacu tujya dutanga abageni, ariko ni ibintu bijya bitugora gufata umwana wacu twareze, umuntu akaza tumaze kumukuza amaze kuba muteteri atufashe imirimo ati ndagushaka, ngarambu urihangana, tugiye kubanza tuzaganire n'umuryango, turebe kuko niba bikwiye ko iwacu kwa Kayihura no kwa Kabano niba nta rusika rwajemo, niba nta gisitaza cyabayemo. Birashoboka ko wowe njye nawe turaziranye, yewe birashoboka ko Kayihura yaba aziranye na Kabano, barasangiye, bararagiranye, barajyanye ku rugamba, ariko mu muryango wacu hakaba harimo ikibazo. Kugira ngo rero urihangana, uvuze ijambo rikomeye, mbanze nganire n'umuryango, banze turebe ese
umuryango mugari wa Kayihura turi kumwe hano. Icyifuzo cy'uriya mugabo cyo kudusaba umugeni mu muryango wacu muracyumva muracyakira komeze gahunda yewe muzehe arangaye dufashe bene twacyakira basore ntabwo ufite inyinyimira asaza n'umukobwa wacu nta kibazo ashagazi nta kibazo twakira icyifuzo cya ngarambe umuryango wose uteranye barambwiye bati rwose turakwemereye uhagarariye umuryango baha uburenganzira ngaho nimusaba umugeni wacu barimusanya ubwo kwereka abantu yakurekuye ngo genda ujye kwa Kayihura ujye gusa mu birori byabo nta kintu yagutumye none uze gutambwiye wibagiwe ntabwo nibagiwe ni urukingo rwaguteye ikibazo ubundi ubusanzwe ntabwo urugero rw'abantu kimwe ariko n'ubwo ikibazo dufite ntabwo ari ikibazo kinini none se ntategereje abana babaye hariya ngo bakwakire bavuga ati muje mu birori byacu kwa Kayihura bakabona ko twagiye dusurana bakatwakirira mu marembo baza natwe tukabakira uyu munsi ngarambe yaje mu birori yitembereraga ntabwo nembera naje nikwije bahoze bambwira ngo bageze kuri Serena barimo bipimisha ngo bahereye ku basaza ngo babe badogagira hanyuma abasore bo basigara barimo kubagenzura ibyabo abasore bamucitse ntabwo birumvikana nyine abasore bahigamiye abasaza ariko ndibwira ko nabo bari abasore baduko bahageze naje rero byose umugeni w'icyago yaje biryo hano yazanye imbuto aje nikoreye yakoze kunyakira tuzaniye iso umugeni hakaba hari ikibindi kandi ukaba kwemereye ko ufite n'inkwano zawe ugomba kugukwira hano rero mu nka nzakuzanira hari imashini itunganya ubwatsi ugomba kwitura hari n'ikibumbiro kugira ngo uyurire kuko inywa amazi hano rero nagushimira ndetse nsaba nawe kuri kumwe ko wakujura kugira ngo sabe mbere y'uko nkomeza saba umuryango bafashe bamushimire ugize neza tugendera ku muco ntabwo umuco urasibangana ubuze ijambo rikomeye uti yewe tumenya dufite n'ikibumbiro twari tumenyereye rero ko ikibumbiro cyacu twashoboraga hepfo y'iyo za kabuhunde cyabaga gicukuye hafi y'uruzitiro aho kijya gushorera ariko iby'ubu nyine ni ibya ruzungu sibyo gara korera mu kiraro niyo mpamvu ntabwo gitembera akenshi zatembera tugasaziye abantu burenge n'izindi ndwara zinyuranye ubwo tuba mu kiraro niyo mpamvu ikibumbiro tuba tugifite hafi maze rero ngarambe turabashimiye kandi dushimiye n'ibikoresho mwazanye byo gusaba umugeni wacu mu izina ry'umuryango uhagarariye wa Kayihura rero ndagira ngo mubwire ko umugeni turamufite kandi turamuganiriye ariko hamwe n'ibyo ntabwo tubahaye inkwano ntabwo twemereye inkwano twemereye umugeni ariko ntitwemereye inkwano mbere y'uko tuganira nk'umuryango tukabakosha se
iwanyu bakaba musigaye muhagaze mbere y'uko tubakosha. Murakomeye. iwacu turakomeye Nta kibazo. nta kibazo Musigaye muhagaze n'ibyo ngubu. duhagaze neza rwose ku by'ubworozi byo Uroroye. Ubu bimeze neza. ntabwo turabona turatunze. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Hanyuma rero ndagira ngo umuryango mugari atubwiye ko batunze baragira ngo bakoshe. Siko niba isuka wayigombye ureba kugira icyo uvuga. iyo mbonye isuka ndizerwa ibuka yambishije nahangamuye isuka yanjye nyibarize umuhini maze nyikwikire wumve bwirahere isuka yanjye ibonye ahinga nuko hatengura ikimara agahinda isuka yanjye ni nziza kirima yatanyishaka ng'icyura umugezi ntubirasiba ntabw'icyura haraye ikwiza amasine hariya mu gishanga. Urakoze cyane. Nagira ngo dufatanye rero dukoshe uyu mugabo Ngarambe yigombye umukobwa wacu kugira ngo rero tuzamushyingire nuko tumukosha bakayibura ufashe kukosha bwaje mu bintu byo muri Uganda baho kukosha aho kukosha birakunaniye aguka dukosha umukobwa wacu mwaguke muvuga izo mwifuza rwose turabafite hano turabategeka umushumba aze ajyane n'iwanjye hanyuma azane mu mashashi arebe n'izindi ashima akore mu murabi arebe hose ariko biba na byiza yazana n'umuveterineri kuko akareba ko nta n'uburwayi zifite. veterineri n'umushumba hanyuma agiye gutera impungenge ariko itazajya aho ngaho kugira ngo ninjye yaje urwaye ushobora kuhagera yahura n'izuba hino yagira ikibazo ukagira ngo yaje urwaye ariko nzi ko zose ari zimwe. ubwo umushumba rero wawe aze ajyane n'uwanjye ahita imizo ijana zizaniye ubundi mushingiye. urakoze cyane Ngarambe. Ndagushimiye umuhungu wacu atubwiye ko yazibonye yazakiye ibyo rwose turabinezerewe kandi ni byiza uri umugabo w'imfura turabizi ntabwo wagira indimi ebyiri ariko mbere y'uko tugira icyo tuzivugaho turateranye nk'umuryango turavuga ngo ese none twakwakira inkwano zo kwa Kabano hanyuma twazaza kureba umukwe wacu tugasanga tutamushyingira twabigeza gute se nturiya musaza Ngarambe nturiya bicaranye twazabigenza dute ndabona ushimira kandi tutaranyura rero icyifuzo tugize none ngaha turavuze tuti wabwira uriya mugabo Ngarambe niba ari kumwe n'umukwe wacu kugira ngo tubone uko twakira inkwano tukanazishinga bari kumwe bicaranye hariya akamutwereka mwagendanye inka yanjye nziza rero watumye numva n'abakwe watumye bakwe banyu ari aho ngaho oya ntabwo ari hano ari hafi hano ariko ndamutumaho nari kuguca inzoga ukazikorera ntabwo natuma bazapfukura ntabwo wakumukuye. urakoze cyane ubu nari ngiye kuganira n'abasaza tukaguca inzoga ukazikorera umwaka ugashira ukazagira umufuka uruhara ubona twumva n'abakwe ariko ugize neza. nagira ngo mbere yuko dukomeza ubanze utume umukwe wacu aze tubanze tumenye ntabwo turamutswa n'abakwe ahubwo niko turamutse iwacu umuco turamutse ntabwo turamutse. Butterflies are floating like your red hair in the breeze.
Spring awakening, new love takes me into lilac dreams. Lay beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections on the water of you close to me. Now you are someone I rely on. You make me feel real. Summer days that drift away as we lay in the field. Dandelions everywhere, darling, make a wish. I close my eyes as I make mine, and we slowly kiss. Like ivy crawling up the wall, we need to feel the sun. 'Cause we've grown cold from contact lows, falling out of love. And maybe I've ignored the signs. I tend to romanticize. And maybe you tried too many times. Inshuti y'umuryango rero mwazigendereye nguyu umuneza n'umunezero w'iwacu nuko twibereyeho ntimuzabiduhore, niba mwana bikunze muzabyigane. Kasi ibyo murakoze Florence buriya rero naketa agumya ndeba ubundi data yangurishije ati ko namubwiye ko nyine Florence Rwanda yatangiye kunyicaza mu byigo byanjye nyine ati wambaye tarisisi niba Florence ahari kandi nasaba ko unyemereye noneho wahaguruka kanagushimira kandi ubu imiryango yacu ibaye amazi kwivangura awacu. Aho rero ndagushimiye wowe n'abanyasenge n'umuryango wawe wose bose bakumva. Naho wasangiye inyambo y'ikeza jaraberewe dore umugeni mwiza tumusanganira jaraberewe dore inyamibwa mu bakobwa neza shongorewe wisangiye
se wanyu ba nyokuru uyu ni umuryango wabo maze haje umugabo witwa Ngarama baradutura turasangira turamuha aratubwira ati nubwo mubona mucya ariko ndasaba Florence wanyu turumva usaba gutwara ni ukuri kwaguye mu kanwa ari basaza bawe ari banyagusenyi ari baso wanyu twese kumwe ubu bashaka gutwara uragenda na atleti ngo niwe wakora yewe ngarama igere ubwo mwamukunze natwe twaramukundaga turamurera turamukuza umwana wacu ariga umusaruro n'ubu ngubu nta kundi twabigenza twari tukimukunze yari gutereka amata yari umwana mu rugo nyine tubigire dusa ngaho niko ubigenza tunejejwe gusa nuko atatuvuyemo ngo agire ahandi ajya tuzajya dukunze turebe ngaho umwanya n'uwawe tuzagutetesha tugutoneshe tuzagusiga tukunoze kandi ntabwo uzacuka ntacyo wishimye ngaho ubona umukazana abantu muraho kiri amata Iyo yabera arasukuru ntuzongeye kuwukanira hasize mubongera amashyi ni ukuri ese ko basa batarasangira ko baraza kugenda gute It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time. But baby, it doesn't make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's your someday. I know I got a lot of stuff, and honestly it makes me terrified of showing it to you. But
my best friend always says that if you're right for me, you'll never leave, and I'm hoping that it's true. So baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. Butterflies are floating like your red hair in the breeze. Spring awakening, new love takes me into lilac dreams. Lay beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections on the water of you close to me. Now you are someone I rely on. You make me feel real. Summer days that drift away as we lay in the field. Dandelions everywhere, darling, make a wish. I close my eyes as I make mine, and we slowly kiss. Like ivy crawling up the wall, we need to feel the sun. 'Cause we've grown cold from contact lows, falling out of love. And maybe I've ignored the signs. I tend to romanticize. And maybe you tried too many times to tell me you're done just getting by. No, can we fall back to place? Can we find another way? And maybe honestly, in another life, winter brought me to the water where we used to lay, frozen solid, singing softly songs of yesterday. Wilted lilacs painting all these broken memories. Blurred reflections on the ice of you close to me.
us together after one night in Montreal. Red leaves are in the breeze of Nashville, and now I share this bed with someone new. Something's in the way the sunlight's hitting, it's got me thinking about you. Maybe it's the long nights and the short cold days, or the rate that the planets change position. Or maybe everything just has a time and place, and that's why you and I are out of season. Just like juniper in summer, oh, we were never meant to last. Easy on the ice, but no way that we'd survive. We were wilted, we were weathered, couldn't make it to September. Maybe it's the long nights and the short cold days, or the rate that the planets change position. Maybe everything just has a time and place, and that's why you and I are out of season. Maybe it's the long nights and the short cold days, or the rate that the planets change position. Or maybe everything just has a time and place, 'cause I know that this ended for a reason, and that's why you and I are out of season. Well, you came to me in a dream last night and asked me, did I get your letter? How am I? Well, I'm holding on tight, and yes, I've been better. I've been better. 'Cause the truth is, I know you saw my words and stuttered and stammered for a while. Truth is, I know you saw my words and confrontation's not my style. So you could call me cruel, and you could call me weak, but I'll just sit here and break, and you'll just sit and smile. Last night and asked me, did I get your letter? How are things? They're not the same, they're not the same since I changed my name. You could call me cruel, and you could call me weak, but I'll just sit here and break, and you'll just sit and smile. Take away, no words to add.
reka abari twese mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Yesu abaho umugisha, mwicarire kumfasha, ariko baparana ba marembo mujye muhaguruka nabo. Sibagiye ngo mwebwe nimwaje mugaragiye, reka mudusuhuze mwe kabiri gatatu. Haleluya, amen. Mwicarire mugubwe neza. Haleluya. Abemera Yesu mukorera amashyi. Ari ibintu abana bamaze mu mategeko ya leta urabiduhamiriza, byose byagenze neza uko bisaba, nawe urabihamya. Turabashimiye ko mwakoze. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana twakira amasezerano y'abana bacu. Igitabo cy'Imigani ibice 31 umurongo wa 10. Imico myiza ninde wamubona? Arushya cyane rwose marijani igiciro. Umutima w'umugabo we uhora umwiringira, kandi ntazabura kunguka. Ahora amugirira neza, ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho. Ashaka ubwoya bw'intama n'imigwegwe, anezezwa no gukoresha amaboko ye. Ameze nk'inkuge z'abagenzi, azana ibyo kurya bye abikuye kure. Abyuka kare butaracya, agaburira mu rugo, agategeka abaja be imirimo ibakwiriye. Amen. Dusoreze mu rwandiko Paul yandikiye ab'Efeso ibice 5 umurongo wa 23 beya haravuga ngo nguko Kristo ari umutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. 24. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. 25. Bagabo mukunda abagore banyu kuko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Imana yarinze Anaclet na Florence ari ababebe by a time, mu gihe runaka. Florence yabaye akabebe ku kwezi kumwe 2. Narimo ngira ngo nimbivuga Florence arapfa, atangira guseka basimbiza. Imana iramurinda, irinda Anaclet urugendo rurerure. Iyo Mana yabikoze tuyikomera amashyi tuyishime. Anaclet, Imana iguhaye umugore umwe kuri iyi si uruta abanyarwandakazi bose n'abamisi bari muri za bootcamp n'abandi. Kuri wowe she is the most beautiful kuruta abantu bose. Aya makuru ngiye Anaclet ntabwo murayenda. Ndayishimiye Florence, niwe mugore mwiza number 1 kuri Anaclet kuruta abazungukazi bose, abanyaburayi n'abanyamerika, abanyaziya, abarabu n'abayuda, abantu bose. Ayo makuru wari uyazi Anaclet, uzayibuke. N'uyu gusa ukorera hafi na kure, uranyumva? She is the only one, her and her alone. Niba unyumvise vuga ngo amen. Ndabwira Anaclet ngo avuge ngo amen. Florence, Imana iguhaye umugabo mwiza, umubali kitoko, niko bavuga muri Inga. Njya numva abasore bavuga ngo ni umuboga.
se uyu niwe mugabo mwiza kuruta abagabo bose uzi nabo utazi kuri wewe. Wari ubizi Florence? Wari uzi ko uyu niwe mugabo mwiza kuruta abagabo bose? Abaturanyi bawe nabo muzakorana nabo wabonye nabo utarabona, uzabyibuka, uzabizirikana, wavuga ngo amen. Wavuga ngo amen. Again, one more time. Hanyuma Bibiliya yavuze ngo umugore mwiza, umugore mwakurikiye tugasoza. Bibiliya yavuze ngo umugore mwiza aruta cyane Marijane. Marijane murayizi? Marijane murayizi Florence? Marijane, c'est l'une des pierres précieuses. Ni rimwe mu mabuye y'agaciro kanini cyane, amabuye atanu abaho y'igiciro cyinshi ku isi. rimwe yitwa Marijane, niko bayise mu Kinyarwanda. Mu Cyongereza yitwa ruby, mu Gifaransa yitwa pearl. Ibihugu bifite zahabu birabyubahirwa. Hano hakurya muri Kongo haba zahabu, uzumva ihora ivugwa ngo umugore mwiza nta Ndayishimiye Florence. Musaza bari hano ari bagira uti nijye tumwifurije. Babwiye Rebeka ngo zabe se nyirakuruza w'amahanga me, tumwifurije kubikamba kuruta Marijane. Anaclet, birabyumvise? Mvuge ku nshingano twakira amasezerano. Bibiliya yavuze ngo bagore sans exception, nta n'umubura, si uyu gusa, ngo mugandukira abagabo banyu nk'uko itorero rigandukira Kristo. Ni igipimo cyo kurebera. Niba hari umuntu ujyananiye kugandukira umugabo we, ambwire mubabarire kuko ndabyemeye. Sibyo mwakoreta? Yesu yirirwa tubabarira amakosa yacu n'amafuti ndetse n'ibyaha byacu. Even now aracyatubabarira. Anaclet, Petero yabajije Yesu nababarira umuntu ku munsi ngo azamubabarira ageze 7. Yesu aramubwira ngo ibyo ni wowe wivuze, ariko ubwo ubishatse reka mbikubwire. Simvuze ngo uzamubabarire ugeze 7, ndavuze ngo uzamubabarire 7 inshuro 70 ku munsi. Ariko nibiza tumukora amakosa ngo no bakubarire inshuro 490. Here's our pretext. Ufite kubabarira Florence, urumva, autant de fois bingana na 70 inshuro 7. Muzagire ubutwari bwo kubabarira, muzagire urwo rusenga, muhaguruke. Tukiriyano ngire icyo mvuga uko tubigenza muri uyu mwanya. Mumurikire, fata mikrofone mu kiganza. Ndakubaza wowe yitwa Anaclet, ko wemeye kujyana uyu Ndayishimiye Florence. Anaclet, uzabana na Florence mu rukundo rw'ijambo ry'Imana, haba mu gufasha umunezero, arwaye cyangwa mu byaha cyangwa mu tabyaye, mu cyangwa mu bukene. Turakubaza Anaclet, utazigera usimbuza Florence abandi bagore. Anaclet, uzakomeza kumwizerwa udatakisha ku nshingano zawe. Anaclet, uzabana na Florence akaramata kugeza ubwo muzatandukana n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye. Niba ugendeye urabihamya abantu bose by'ubururu tutabizi. Ndabyemera. Nera Anaclet, nera Florence yitwa Hakuna kufanana na Yesu, hakuna kufanana naye, anaweza yote, anaweza, Yesu anaweza, hakuna
hakuna wa kufanana naye. Kufanana naye. Uzalita kabisa ulimana imbere y'Imana ushobora gusiza umutima wawe imbere y'itorero ry'imiryango yanyu. Ndakubaza rero ishimiye Florence ko ngiye kujyana n'uyu Anaclet kubera umugabo ushyira mu mutara. Florence uzabana na Anaclet kubw'ijambo ry'Imana, haba mu bacyangwa mu munezero arwaye cyangwa ari muzima, mu byago n'umunezero, mubyaye cyangwa mutabyaye, mukire cyangwa mu bukene. Florence ntuzigere usimbuza Anaclet abandi bagabo. Turakubaza wowe Florence kuzaba wizerwa udatesha ku nshingano zawe. Florence uzabana n'akaramata kugeza ubwo muzatandukana n'urupfu rwiza, cyangwa Yesu Kristo agarutse kugira ngo itorero rye nibugendera bivuge byumvikane bigeragere mu masoko yawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abantu bifuza kuzabona Yesu kurira kubagejeje. Ndagira ngo Florence agufashe urwo rupapuro cyangwa ufate ukuboko k'umusore agufashe mikorofone kurira ku masezerano. Njyewe ntirishwa ndetse isezerano riri imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imiryango yacu ko nemeye kujyana Ndashimye Florence ngo mbere umugore wanjye bwite nihitiyemo ishyingiranwe mu itorero. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago no mu munezero. Nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye, kandi sinzigera musimbuza abandi bagore. Tuzabana akaramata kugeza uko tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye kera. Amen. Amashyi menshi. Florence ntibashyize hejuru tuzamure bigaragara kuri gahunda. Imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imiryango yacu ko nemeye kujyana n'uwihishwa na Yesu mbere umugabo wanjye bwite nihitiyemo ishyingirwa mu itorero. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamugandukira yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, ubukire cyangwa ubukene, mu byago n'umunezero. Nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye, kandi sinzigera musimbuza abandi bagabo. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye. Amen. Mbega umunezero Imana ibarembeye, twese dufatanije gushimira Imana y'abahuje. Tuguhaye ikaze mu muryango wacu, dore abusanze twese turagukunda, tukwifurije kubyara ugaheka, amahoro amahoro n'imigisha bibasenderezweho. Tugeze mu mwanya wo kwambikana impeta. Hari abantu bambaye impeta ku kuboko bagakora amakosa bayambaye. Mwari mubizi? Tuzasaye ikimenyetso mbere ku kuboko kwawe. Florence
y'intebe ntizaba imuri izakubwirwa byose. Anaclet urabyumva mu ngoma z'abami ba kera iyo wahagumura impeta uyimwanditseho umuhayi Anaclet n'ibyawe byose n'ubwenge bwawe bwose Florence wowe ubwawe imitungo yawe yose n'ibyawe wowe ubwawe n'ibyawe byose bizabera ikimenyetso gikomeye cyo kubakwa kandi muzazana ndagira ngo twisabwe n'abafata amafoto basabye ko bagakorera hariya ndagira rero musabe pare y'intama nzaza ibintu bifashisha mu ngaho ikimenyetso cy'urukundo n'ubwizerane mwambitse impeta buri ibyanjye byose mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Ikimenyetso cy'urukundo n'ubwizerane mwambitse impeta buri ibyanjye byose bikoze mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. bigerageza noneho mwabona mukaramukanya iyo wakwegeye nawe Mana mukagendana ku manywa na nijoro imigenzereze ye yose ikayoborwa nawe uwo nguwo arahirwa kuko ntuyobya arahirwa umuntu ubana nawe Mana mukagendana ku manywa na nijoro Anaclet na Florence kuba bazima kugira imibiri mizima kuba bakabana kandi basabiye kurama igihe cyose utaraza imirimo yawe ndasenze ngo Anaclet na Florence uzabahe kubyara abahungu n'abakobwa bazamuguke bazagwire bazagira umugisha uva mu gaza. Haleluya! Mama turasenze ngo aba bana uzabahe kugira umugisha batuye mu Rwanda no mu mahanga bazagira umuryango w'Imana bwite. Ma turasezerera imigisha y'uburyo bwose izabagaragaza imbaraga zirinda abera zizabakuri kandi bazakubaha imbaraga z'umwijima zizabona umwanya kuri bo imbaraga z'akazi. Turagushimiye kugira ubwisi bukomeye bashyire kuri iyi bwiza ntabwo muzi mwahoberana mukabidukorera. Oh wow Florence noneho mukanya tukabashimira twese bakora imigenzereze ye yose ikayoborwa nawe uwo nguwo arahirwa kuko ntuyobya arahirwa umuntu ubana nawe Mana mukagendana ku manywa na nijoro. barihanganye bari bafite ubwo ku itariki ya 19 z'ukwa 12 bihagarara no kuri 15 de Vêtre Marie de Francis bari bafite ubwo muri 15 bihagarara no kuri 15 bategereza igihe batazi bizemererwa barihangana kugeza no twabashimira aba itorero rya Pentecote ryo mu Rwanda ADPR ku bantu bameze nk'amwe bategura certificat yo kubashimira ni muri urwo rwego paruwase ADPR yabageneye certificat muyakire mwembi
babakomera amashyi babashimire. Na 21 umurongo wa 2 munyuze Uwiteka azabarinda ikibi cyose. Muvuge ngo amen. Niwe uzarinda ubugingo bwanyu neza. Muvuge ngo amen. Uwiteka azabarinda amajya n'amazi uhereye none ukageza iteka ryose. Somye mu bwinshi kuko ari babiri. Mukomereye amashyi. Wow. Mwongere how smart we are. Sawa, hari ibibazo bibiri. Mubizamurika. Ubundi nakabifasha. Simbyemeye muri. Njyewe Pastor James Matabaro kubasha habwa n'Imana yahamagara. Shingiye kubasha habwa n'itorero rya Pentecote ryo mu Rwanda ADPR. Uhereye uyu munsi ndatangaza ko nzitwa Anaclet abaye umugabo wa Ndayishimiye Florence. Shingiye kuri ubwo bubasha tuvuye kuvuga haruguru, ndatangaza ko Ndayishimiye Florence abaye umugore wa Anaclet. Icyo Imana yateranije hamwe ntihazagire ubitandukanya. Amen. Bakomera amashyi menshi ababyeyi bafite inkuru turekeje Kristo. wakoze kuko Imana ikurangire n'ubuyobozi ubukwe akamusezerana izina ryawe ryubahwe. Turagushimiye rero Mana yacu kubw'abana bacu, dukomeje kubasaba umugisha mu majyanama, ubagirire neza. Gahunda zikurikiyeho uziyobore umwuka we rwanda ngo banezeze, kandi ababyeyi nabo bakomeze kubona ibyishimo. Natwe nk'itorero dukomeje kugushima, ngaho gendana nabo kandi Mana yacu tugusabye umugisha muri byose. Icyubahiro ni kibi cyawe none n'iteka ryose turakoze. I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek. I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find.
you are mine. Sometimes your temper gets the best of you, and I always have to have the last word. But then you kiss me and I fall apart. You say I'm the only one who's ever touched your heart. Well, you do that sort of smile with your lips quirk to the side, and all I've got are freckles, curly hair, and my pride. But you seem to find that things are okay when I'm around, and your eyes are like a storm while I sit on a cloud. And I can't believe that I am yours and you are mine. I can't believe that you are mine, you are mine. You and I come from different sides of town, and your parents hate my name and how I sound. So you kindly tell them just to shut up, because to you I am just enough. We're just enough. Well, you do that sort of smile with your lips quirk to the side, and all I've got are freckles, curly hair, and my pride. But you seem to find that things are okay when I'm around, and your eyes are like a storm while I sit on a cloud. And I can't believe that I am yours and you are mine. I can't believe that you are mine, you are mine. You are mine, you are mine. You are mine. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here I come from the west side. The left side. The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry your brain. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here I come from the west side. The left side. The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
Florence n'ubwiza bwahuye no kwisiga biranye nk'umukenyero n'umwitero. Icyo neza rero ndabona abakobwa bacu bagenze neza n'abasore, ngaho rero mubahereza umutobe. Florence yaba arabashyikiye, hanyuma batashobora kurutuku ubwiti egera hino batumira agatobe kataguteranya n'ibiteka. Hanyuma Anaclet nawe ati akira mwiza wanjye Florence tuba bari kundeba humura yagutanze. Hanyuma rero reka amasore bakire maze ubundi ameze byiza, hari byinshi byiza havuyemo, hari na byinshi dutegereje. Ababyeyi beza rero reka tubakumira amashyi bajya mu byicaro byabo kugira ngo babone ko bakomeze kwishima. Hanyuma rero inshuti turamanye, uyu munsi ni byiza gusa turava mu byiza tujya mu bundi. Mu gitondo twabukereye ko ababyeyi bamariza hano mu karere ka Ngororero umurenge wa Nyange. Umuryango wa Kabano urakwishimiye, nagira ngo bamfashe tukwakize amashyi n'impundu nyinshi iwawe. Kandi nzane umwe igihe imbere nirakwiteguye, ariko nta mitego naguteze. Nankunde mukadagaza igira imbere usanzwe amfasha kuzimanira abashyitsi, maze ankundire tukwakire. Merci. Hano hari ubuki umaze icyumweru, ubundi umaze ukwezi, ubwo ukunda bari kwitaho. Murakoze. Kandi Tarisisi rero uyu munsi n'uwanjye nawe ntacyo ubeshye, turatarama twizihirwe, duheze n'indi mitwe. Nashashe yiteguye, icara rero ugubwe neza, ariko nsaba na Musabasoni yazanira andi mazimano gutoranye kugira ngo muze mushimire. Mwakire mvuge neza, turabashimiye. Ubona umunezero mutwakiranye, ubundi dusanzwe tubazi ko muri imfura, ariko uyu munsi mwarushije muri abantu beza cyane. Imana ibahe umugisha. nagira ngo nsabe umuryango wanjye bakayigura bafashe tubashimire. Ni ikimenyetso cyo kubashimira ibyiza mwadukoreye, baduha ibyicaro ku meza, muratuzimanira icyo kunywa, twaguwe neza, twatuje, ahantu hari amafu, turabona uturabyo mwaduteguriye, yewe mwari mwatwiteguye, mwakoze cyane. Kuko wabivuze rero Ngarambe, numvishe wari ubizi ko iyi tariki twayihanye, mwaje mu muryango iwacu mutugana, muza mudusaba amaboko, muza mutwifuzaho ubumwe, musanga natwe turiteguye, musanga ibiganza byacu birarambuye. Mwadusabye umugeni Florence, kuko mwari mwadukunze, mwaturambagije, mubona turi abantu beza babashyingira, natwe duteranye nk'umuryango
dusanga nta mpamvu yo kutabashyingira, dusanga tubazi ubupfura n'ubunyangamugayo. Twarateranye nk'umuryango rero, ndabizi ko twabakosheje muradukorera, inkwano turazishima, biba ngombwa ko abana tubemerera bakajya imbere y'ubuyobozi bwite bwa leta, bakajya nabo kurahirira urukundo rwabo. Ibyo bintu byarabaye, nagira ngo n'abatari babizi babimenye byarabaye. Abana baragenda bararahira, barangije barasinya ko bakundana rwose, ko bazabana karama. Hamwe n'ibyo rero, ubwo duherukana bwa nyuma Ngarambe, wavuze ko wifuza ko twaguhekera, ubwo twakwemereye umugeni ntituguhekere, maze rero Florence Girejuma ntabwo mvuga nk'ababandi ngo urebe neza ngo twe ntabwo tugira indimi ebyiri. Florence ni wa wundi nguriya umugeni mwasabye iwacu, twamuherekeje turi umuryango utari wose, ariko twamuherekeje twese twabyemeranijweho. Abajya mu mujishi bajya mu mujishi kugira ngo tuze duhigure umuhigo twahize. Twabaherekeye Florence nguriya igize impamvu z'urugendo rwacu uyu munsi wa none muri Ngororero. Imana iduhane umugisha, murakoze murakagira Imana. Ni icyo ngicyo cyatugenzaga iwacu. nta wundi, ariko umuryango mugari twese turamwakira, turamwishimiye, kandi uko twagusezeranyije tuzamutegereje rwose, ntateze guciruka kuko iwacu zirakama. Ndabona yaranzwe n'inshyushyu rwose, ntugire ikibazo, nta nubwo tuzigera tumuha ikigubuto kidatetse, inshyushyu iwacu zirahari. Nkamushimiye rero, saba Anaclet ko yashyikira mugenzi we bakayakika mu bigo, uriya agiye kumugiraho ijambo n'uburenganzira, ariko no kumwubaha no kumukunda, kugira ngo urugo rwabo ruzabe nk'urwacu ndetse ruzanarusheho. Nawe rero cagubwe neza nk'intore uyoboye, ubundi bakomeze bakwakire igitaramo kirimbaye. Murakoze. Murakoze cyane ababyeyi. Amapeperi hariya biguma uzajya basura cyangwa bazagusura. Hanyuma reka tuze mu Ngororero, abayobozi ba peperi Anaclet bakubite bayi umusore.
It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time. But baby, it doesn't make me crazy thinking about you every day, wishing. Iragorora n'amasaha ane ndabyibuka. Hamwe n'ibyo rero twakomeje gushimira ibyiza wakomeje kudukorera kandi turishimye rwose. Rero ibyishimo dufite hari ikindi giherekeza. Mbere y'uko ngira ikindi mvuga, nabonye ahantu wanyakiriye ndetse unyakirana n'abo twagendanye, mbona ari mu ruganiriro rw'iwawe. Byanga bikunda ntibisubire imuhira kugira ngo tujye kuvuga ibyo mwadukoreye, n'uko twageze iwanyu muri Gororera Amahoro, n'uko twagiye mukatwakira, ibyo byose tugusubire tukabivuga. Ariko mbere y'uko nsubirayo, nifuje ko yewe n'abo turi kumwe twava aha ngaha mu ruganiriro ukatwerekaho abana wabubakiye, kugira ngo umuryango mugari uzajya uza tuzajye tubayobora. Hamwe n'ibyo rero ikurikira kuri icyo ngicyo tuza kumperekeza agasubira ibwana cyane. Ntabwo ndi burare uyu munsi, ntabwo twateguye gutarama ngo tubyine turare. Uyu munsi ni uw'abageni, hazaba umunsi wacu w'abasaza w'umwihariko tuganire. Ariko uyu munsi reka tuwuharire abageni, dukorere icyo kintu ugeze mu rugo rw'abana, hanyuma uwo musezerere ntahengara. Turakoze cyane rwose, wakira icyifuzo cyanjye.
niyo turabe igihe cyo kuruhuka kugira ngo ejo tubone kujya tujya mu mirimo. Urakoze rero, niyo mpamvu ibyo usabye byose ntabwo nigeze musanga umugozi, nanjye ntabwo nakugoza cyangwa se ngo nkwangire. Niyo mpamvu wemerera ko ibyo usabye byose ngiye kwishyira mu bikorwa, ariko musaba yuko wakwigira ijuru kongera gushimira ndetse mvuga nti aha rero wabonye ko mu ngororero bindi cyane ntabwo nifuza ko wagenda utagiye usohoye. Ugende rero urebe icyayi cy'u Rwanda cyangwa by'umwihariko kugira ngo nawe umenye uburyohe bwacyo. Reka zimanire kimwe n'intumwa uyoboye, ugende ugishimire abo mwasize kandi mugende muzagaruka kandi natwe tubarinde. Murakoze, Imana izubarinde. bacu bakamuka hanyuma rero Anaclet buriya rero ni mugenzi wanjye, turakorana hano hejuru, hano tuba turi kumwe, mbese ni mukuru agakurikira. Rero hakundo ashize icyumweru kimwe n'iminsi ndogoye njyaga none se meze kubera ko urumva nyine mbere twanararanaga tutaye ngombwa, rero akabona ntibikiba kamaze meze pesa ngira inama mbwira. Rero nawe ngiye kugira inama barumuna bawe bandi, nawe ubaye umugabo genda wo uko bimeze. Rebe umwami mwiza turacyari basoza. Hanyuma rero reka dusaba twegere ijuru. Bashimye kandi ni byiza, reka twese tubashyigikire twegere ijuru, dufatanye gushima Imana n'ukuri ntacyo byatugize, siga tugasa neza mbese nk'uku nguku. Iyo Mana niyo ishobora byose, iyo Mana kuko mwakongeye mukayindira amashyi y'umuntu n'imyakoze. Reka dusenge. Mana ishobora byose, turagushimira turaguhimbaje ku rukundo, tubihimbaje ibyiza waduhaye uyu munsi. Ni ukuri watunejeje kugira ubuzima budasanzwe, kujya mu nzira zitandukanye ugendane nabo kandi ubarengere uyu munsi n'iteka ryose. Reka Mana yacu twese uzaduhane ijuru kandi hamwe n'abandi bose bizera mu izina rya Yesu twizeye, amen. He said, son, you'll remember this day for the rest of your life. I think he's right. Mom said, now you've got something new to write about tonight. I think she's right. I paid my dues and waited my turn, and the rest of my life starts today. Put in the work and now I can finally say that everything is gonna be alright.